Ari njyewe nta mugore mfite, ari Papa Sava nta mugore afite, sibyo? Ntabwo tubihisha kuko nta cyaha turimo, ntabwo twagumiwe kabisa. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze, wowe tugiye kubana muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ngira ngo uri kumubona kuri screen zawe. Uyu musore amazina ye y'ukuri yitwa Irunga Longe, abenshi tumuzi ku mazina ya Tukuwote, aho yamenyekanye cyane cyane muri filime nk'Abamenya ndetse n'andi mafilime yagiye akina hano mu Rwanda. Irunga cyangwa se Tukuwote ni umusore w'imyaka 53 wakomeje kotswa igitutu n'Abanyarwanda bamubaza ati: "Kuki udashaka? Ese kuki udashaka? Bimeze bite?" Weekend ishize, hari kuwa gatandatu, nibwo hagaragaye amafoto y'uyu musore Tukuwote arimo agaragara nk'uri guterera umukobwa ivi. Ni umukobwa utarabashije kumenyekana amazina ye kuri uwo munsi wo gutererwa ivi, ariko amakuru ahari akaba avuga yuko uyu mukobwa yaba ari umukobwa umwe mu bakinana na Tukuwote muri filime nk'Abamenya. Bakaba bavuga yuko yaba ari umukobwa witwa Inosante. Nyuma yo gutera ivi kwa Tukuwote, ntiyigeze agaragara mu kinyamakuru na kimwe, ntiyigeze anagaragara no kuri channel n'imwe wenda babimubazaho cyangwa se ngo bamubaze ko ibi bintu byaba ari ukuri. Gusa amakuru aturuka mu nshuti zabo za hafi bivuga yuko Tukuwote na Inosante hano bari bari mu kazi, ngo ari kampani imwe bari bari kwamamariza. Ikimenyimenyi, amakuru aturuka kuri bosi wabo bamenya, ku kiganiro yakoreye kuri The Choice Live babimubajijeho. Umva ukuntu bamenya yasubije. Turiya dukoni se bari bafite ni tumwe two Ahubwo muri njye nkeka ko bafite nk'ikintu baramamaza hariya hantu. Nanjye nibyo natekereje ko ari Nonese publicity. Rocky ko yakoze ubukwe muri clip bwarabaye? Ariko Rocky yari atwemeje. Ese Peter we ntabwo Sinzi impamvu tuko kareka. Bakayigukekeraho. Wapi, sinzi impamvu tuko wowe twamugize twamuketse. Bame bivuze ko nawe utekereza ko biriya binashobora kuba ari nk'ibintu bari bari kwamamaza, kuko bibaye ari igikorwa nk'icyo yakoze, nawe uratekereza akaba yakoze. Ataba atakunda Sha, yaba yakimubwiye gusa, arimo aranamamaza, yaba yakoze projet neza kuko byatumye abantu benshi babivugaho. Yani ubundi biri mu bintu twize bijyanye no kwamamaza, habamo akantu gato ko gukurura abantu attention yaba ukayikurura ukubita. Ngira ngo wabyumvishe. Bamwe ati: "Umurozi yapfuye", abandi uti: "Urwishe ya nka ruracyayirimo". Ngira ngo urabyumva neza. Bosi wabo bamenya icyo yongeyeho nyuma y'ibyagaragaye. Reka nkubwire nti wowe wari wateguye agashanana, wari wateguye agakositimu, subiza amerwe mu isaho. Umusore wacu aracyari umusore, aracyari umuhungu. Reka nkubwire nti njye mwari kumwe nyita agatuza kamena inosho, cyuma cyasagutse ku ndege. Nkwibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye duhorana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ciao ciao.